Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Uyu munsi turi tariki 8 ukwezi n'ukwa gatanu umwaka w'2024. Iki ni ikiganiro cya kabiri nyuma y'ikiganiro tubagezaho mu masaha ya mu gitondo. Teo wiriwe? Ewe neza. Wakura. Neza cyane. Ndabona ugitegura amanza makuru ari menshi. Ndabona ugitegura amanza makuru ari menshi. Izi nkuru ngezeho. N'umupolisi yafashe inyundo. Yaya, umupolisi ntabwo. Umupolisi w'ikigeze yafashe inyundo. Akubita moto, akubita amatara ya moto. Kubera ko ari kugenda nabi mu muhanda. Ari kugenda nabi mu muhanda. Ntabwo ari kubahiriza amabwiriza y'umuhanda. Akubise minibisi, ayikubise amatara, asimbukiye ku gakecuru kacuruza gafite nk'imyaka 80. Bwati ibintu biranga byose kuraho. Umukecuru yagize gute ananirwa kubyikorera kandi aba ni abakasayi. Uru rugomo rwose. Apudete rero twagiye. Ya Teo nibyo mu by'ukuri urebye ibibazo biracyahari duhere mu mujyi wa Goma kaduhere mu mujyi wa Goma aho muri uyu mujyi n'ubundi bikomeje kuzamba na duce babonaga tuva za Minova no tuva mu bice bitandukanye byo muri Sud iyo munsi abantu batwara amato bafite ubwoba bwo kuba batraversa mu Kivu cyangwa mu kiyaga cya Kivu bazana ibyo kurya mu mujyi wa Goma. Ubwoba burava kuki? Ngo bafite ubwoba yuko bashobora kubarasa bakarasa amato yabo kuko kugeza amagingo aya ngaya yaba M23 yaba FRDC bose bari kugenzura Ikivu. Ari wowe wabyemera? Ntibishoboka. Kubera iki? Ndetse ubwo wakwemera kujya mu mazi abarwanyi ba M23 bagenzura amazi n'aba FRDC? Bashobora kwikanga bakagira ngo ni abasirikari bakaburasa bakabamena. None zo yize ngo biroroshye? Ntabwo bizoroha. Abazalendu, abanyatura, abandi bose muri iyi minsi kuri uyu munsi bari kwifuza uwabakura mu kizalendu bakajya kwambara imyenda ya sivili. Ikintu kiriho ni uko bababwiye ko uzibeshya agakuramo imyenda akavuga ngo aradezatinze bazamufata nk'umusirikari wacitse iki urugamba ahakomeye. Ubwo bamwe bari batangiye kuvuga bati turafata za moto tujye kwiyunga na M23 tugende twiremete badukorere icyo bashaka. Gusa bari bagifite ubwo bavuga bati se ntabwo bazatwica. Kugeza amagingo aya ngaya bamwe tugeze kuvuga turavuga ngo mu mujyi wa Goma hashobora kuzavuka imitwe ihangana irasana abantu bakagira ngo ni blague. None biri kuducira amarenga. Biri kuducira amarenga kuko uyu munyatura uyu mu APCLS niba mwangira kuva muri kiriya gisirikari kitamuhemba nawe azakora muri twiga azavuga ati njye muranyangira gusohoka sinzi imbere iki. Uyu mujyi wa Goma abawutuye bafite akaga gakomeye. Bafite akaga gakomeye kuko urebye ibice by'ingenzi reka tubyite igice cyerekeza mu mujyi wa Goma
nicyo basigaranye cyonyine. Igice cyerekeza mu ma interieri hirya mirongo inani ku ijana kiyoborwa n'abarwanyi ba M 23. Yes. Noneho icyo gice batinye kugihungiramo kuko nta sapoti babona y'imodoka. Ubusa umuntu yava kuri masikuri teritwari ku muhanda ujya wa Rikare ugakomeza Kisangani, nawe ubwawo na moto ntishobora kuwunyuramo, igifaru nimwo kizanyura? Ntibishoboka. Ntibishoboka. Ese umuhanda uva Isake ujya Minova, urenze Minova ukagira ya za Karehe, umuhanda utagira ibiraro byagiye bicika, Samalukondo urabyibuka yuko ugeze kuza ngo ajya muri tracteur cyangwa torotoro ngo bagiye kubaka ikiraro n'isa ntago kigenda cyubakwa. Cyagiye igihe abantu bagwirwa n'intuza, abantu hafi 500. Yego. Uwo muhanda wose ntabwo ari nyabagendwa. Ahari igifaru kizava Bukavu kize gutabara uri muri kariya gace ntibishoboka. Abazalendo rero nabo baricaye barareba baravuga bati duhungiye muri kiriya gice twazashirirayo, duhungiye mu gice kijyana i Bukavu twazashirirayo, ariko twese tuze twirundire hehe? Mu mujyi wa Goma. None mu minsi itatu gusa inzara yatangiye kubahonda. Abayobozi babo nabo barababwira bati uzibeshye. Urumva icyo kintu? Hana mbere hana nyuma. Hana kuume hana kushoto. Hakuna. Kuriya na kushoto hana. Hakuna. Uyu munsi bari kwifuza uwabakuramo iyunifomu na yambunda bakibera abaturage nk'abandi. Bakibera abaturage nk'abandi bose. Bakaba nanone muri ubwo bwoba nk'abandi bose. Yego. Kandi ntibishoboka. Ariko ubuyobozi bwavuze ngo mwibeshye. Selovu wakora iki? Umujyi wa Goma urafitwe. Umujyi wa Goma urafitwe. Wowe urabyumva ute? Ukimara kumva ibyo tumaze gusobanura. Uzi igisigaye? Amahitamo bafite nayo. Sibyo? Ku rugamba byo tujya tubibona imbaraga zabo. Kandi Sadeki iri kubizeza ko kandi Sadeki ifite indege izaguruka. Bariya noneho n'ubwato ni uwe bwato se bwaza muri kiriya kiyaga bazi ko Emventure iri hejuru ya za Minova. Ntabwo bishoboka. Kandi uzirikane ko side nini y'ikiyaga cya Kivu ni mu Rwanda. Ntabwo banyura mu Rwanda. Urumva? Igisigaye solisiyo basigaranye shuwa basigaranye gusa ni ukuzahungira mu Rwanda cyangwa kumanika amaboko. Sibyo? Ahandi kizamanitse amaboko ntacyo Emventure yabatwara. Ntacyo yabatwara? Barambika imbunda hasi bakamanika ibiganza bakiripotinga. Kandi ibyo ngibyo birihutirwa ku neza y'umuturage. Cyane. Ku neza y'umuturage. Ikindi cyashoboka ni uko uyu munsi Tshisekedi yasaba CCLF ikajya mu biganiro. Ibyo ntibishoboka. Uko niyo byanashoboka Emventure ntiyava hariya. Kuko ni IFS ntabwo yava hariya. Kandi we arakomeza avuga ngo za Rwanda ngo yazanye noneho n'izindi ndege. Indege zo ziri muri komande barazikomanze. Umujyi wa Goma urageramiwe. Umujyi wa Goma ushobora kuvukamo gusubiranamo kw'imitwe ya gisirikari iri muri uriya mujyi. Baturage ba Goma turabizi ko muhangayitse, muraryama ntimusinzire, muvuga mute se buracya, ese burira. Ni ukwihangana gusa, uwakumva binamukomereye yanahunga hakiri kare.
amayira kigenda amayira kigendwa kuko twabonye yuko kuva ingungu FRDC n'abazarendo bararasanye n'abarundi bitewe n'iki nuko bamwe bavugaga bati nimwe mwarwanye nabi undi ati nawe warwanye nabi undi ati se ko mwebwe muhembwa akayabo mwarwanye mute barangije babanza bakocoranaho gato so ngayo nguko umujyi wa Goma nuko byitwaye ya tunamamazaga na kampani yitwa Lomemo Tours and Transport tubafitiye imodoka nziza tubakodesha kandi cya rwose ku giciro cyiza tubafitiye imodoka za Toyota Vewit tukagira Toyota TXL ama Toyota Van Toyota Coaster Toyota Pickup Elix tukagira ubwoko bw'imodoka zitandukanye za Hyundai n'andi moko za Lexus ayo moko yose imodoka turayafite waba ukeneye kuva ku kibuga cy'indege ugeze I Kanombe ukeneye imodoka igukura ku kibuga cy'indege urabukinga rwose ziraza zikagukura washaka ukajya no mu ntara bakakugeza nta kibazo rwose babyita airport transfer ibyo byose turabikora kandi tubagirira imodoka zitwa safari cars niza modoka zitwara ba mukerarugendo muri za parike zitandukanye turabajyana tubajyana muri parike y'ibirunga parike y'Akagera parike ya Gishwati parike ya Nyungwe aho hose hafite ubwiza nyaburanga mu gihugu hose turahabageza nanone icyo bita ama apartema si ngombwa kuza wahangayitse kuko mu gihugu hose tuhafite ama apartema ushobora kuza rwose warabukinze byose iyo package tukayigushakira kandi ku giciro gito ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara kuri iyi nimero ikurikira akamenyetso ko guteranya 250 78 26 093 93 cyangwa nako akamenyetso ko guteranya 250 78 15 11 54 41 dukorera hariya kuri Sainte Famille mu mujyi wa Kigali byose ibyo wifuza muri Lomemo Tours and Transport turi tayari kuba twabikugezaho asigaye nawe ukibera rwose mu munyenga kandi kindi imodoka zacu ku ba diaspora tubashyiramo internet yuzuye iri fu bivuze ko aho wajya hose mu gihugu iyo internet uburi nayo ingendo wakora iyo internet uburi kumwe nayo twakomeza Theo dutangira za update zacu uyu munsi habaye intambara ikomeye mbere ko tuza mu ntambara reka turebe muri Nyiragongo ahacukuwe indake nyinshi n'ama communication raise Theo ndayumva muri sansi yayo niki niki akana kigeze kambwira muri materineri kagiye umunsi wa mbere nari nkabwiye ngo bonjour ngo eyi ngo anko urabuzi bonjour unawe mwarayizi ayiwe ibaze namwe mwarayize na bonjour nawe urayize uyu mwana ariko ibyo ari byose yari afite ikindi ashaka kuvuga yari afite ikindi ashaka kuvuga uyu mwana niwo bwa mbere yari agiye ku ishuri ahangaha hari utumesaje tungezeho akamesaje keza ngo aparama seseriye du côté de Sac
à notre faveur ou défaveur. Malheureusement, les lions avancés, j'ai comme impression il va dormir là-bas aujourd'hui, à Beau. Je ne pense pas, défaveur. Alors, ça que nous apprenons par une source sûre, que les premiers éléments de V3 viennent de fouler leurs pieds là-bas. Manaki en attaque à Kamata Saki. Message à votre nom, il ne répondait à quoi. Il n'a pas de droit. Je ne sais pas si tu as un message. Il n'y a Mama yake na mama abaya kamata ndio bako nagombana situation lele tutaijua asubuhi ni bya bindi bya nijoro bari kurwana ni nijoro nijoro ho barwanye na mu gitondo barwanye ibi ni biganiro by'abaturage batuye muri kare gacha na abaturage batuye muri kare gacha gusa yes ntanuwa nanugeze yemeza yuko sake yafashwe uretse kuba imirwano yo yahabaye myinshi cyane rwose ndako imirwano ikomeye yes urumva andara kandi kantu mbonye ngo les lâches continuer leur fuite nous avons de nombreux prisonniers dépressés et des corps sans vie de Samidiarasi, FRDC, FDLR, Mercenaire, Wazalendo, F. Urebye Théo, imirwano yabaye imirwano ikomeye pe ariko byageze mu masaha yine saa tanu ntabwo mu by'ukuri bigeze bayikuraho iri ari mama message nayo se mbona ngo za mitumbare za rutobo go FARDC yahageze yakuye 23 irayirukankana oya twe kujya tubeshya hariya nubundi byananiranye ko bashatse gusunika M23 ariko biranga ahandi barwanye ni Minova Yes. Ari amunyengero za Minova urabizi yuko ejo mu misozi ni M23 ihari urumva ejo ya Minova naho bakozanyijeho uretse ko wenda bitatinza ngo biyenda bamwe bavuge bati twafashana Minova yo nagira fatwa urabizi aracyari mu nkengero zayo nayo isa nkaho yagize ya itaragira Rwanda igoswe ariko intambara iri kujya habera mu nkengero zayo twa hato na hato naho ngaho amasasu yavugiye ahandi anari kuvuga amasasu naho bita uyu musozi ukunda kunyibagira naho bita hehera iburagiza Iburagiza icyo bita FARDC kwamena abahibu aba special force indege niri kubazana helikopteri n'ibikoresho gusa M23 ejo yiriwe yirasaho n'uyu munsi iyo ndege yagize ubwoba none iri kujya kugwa hirya kure urumva ko bitoroshya ngo Iburagiza ni muri sud de Kivu hafi ya za muri teritwari ya Karehe ikindi ni uko muri aka gace aho M23 iri Bitonga yavugishije abantu benshi abazalendo bavuze ko bahigaruriye ariko amakuru twakuruye tunakosore nibyo tumaze iminsi tuvuga ngo imuveturi irahari niyo yahikuye yari yahageze imaze kuhagera hari amashuri ari hafi aho ngaho
babona abana bari bari disturbing abana bagiye mu kizamini muri dissertation niko babimbye ni dissertation dissertation yego examen preliminaire yego ibanziriza ibanziriza kizamini cya leta none no MV Trois isanga bari bu disturbing abana aho ngaho bari muri dissertation barangije basaka bagaruka inyuma baravuga bati nibarangiza dissertation ari giye wenda tuzagenda tongere tuhagaruke yes ariko niyo mpamvu yatumye bava bitonga kuneza y'abaturage ya mukajya turaje tubabwire aho ibice M23 iherereyemo aho imaze kugera kuko abantu bamwe turimo turabyitiranya bitewe wenda n'ama network yo muri biriya bice bikanga ariko turaje tubabwiye tuti M23 iraha benshi bakomeje kumbaza bati bagezehe ubwo mugiye gusubizwa kuvejo mu gitondo dushakisha abantu bahariya byanze nagize amahirwe ndabafatisha urumva reka turaje tubabwire aho bafungiye twinjire muri Nyiragongo Nyiragongo mukanya na ingiye naye mbaye nk'uhinjira hano haruguru hafi yacu hano hafi yacu hameze neza gusa sani sari aje kubera urugamba rukaze twe nago twakubwira ngo nahana nako ni igihe kiniki cyangwa ni isaha iyi n'iyi ariko hari aho ntabwo byoroshye indake zaracukuwe nari nkikubwira ngo communication urayizi zose zaracukuwe kugeza amagingo yangaya nuko hari ikibazo cy'uko intambara ishobora kubura muri aka gace idasanzwe kandi ni intambara ishobora kwerekeza barebye nabi uzatsinda undi yes twatugeze Nyiragongo Nyiragongo ho nta kibazo ubu ngubu uretse igihe icyo kitezwe gishobora no kumanuka kikagera mu mujyi wa Goma nibareba nabi twari ntiduhanura ariko ibyo tuvuze gishobora kumanuka kikagera mu mujyi wa Goma ibizakurikira ntitubizi ne bizakurikira ntitubizi ariko bishoboka FRDC nitsindwa bishobora kumanuka bikagera mu mujyi wa Goma ubwo M23 nayo nitsindwa bishobora kumanukana bakageza mu mujyi wa Kibumba yes ngayo nguko ibyari ya Nyiragongo ni ibisanzwe tumenyereye yes territoire ya Rucuru irindi twabuze abantu baho ariko iyo biza kuza kuba bo bahita batwihamagara bakatubwira bati bimeze gutya na gutya ako ari ari abantu bagira discipline ndabakunda cyane cyane ntabwo bategereza ngo tubabaze tumwe bo bahita baduhamagara tubwira ati bimeze gutya na gutya batikanye abayonga baraje n'iki n'iki ubu rucu batahamagaye ahandi hose hameze neza agiye masisi masisi twa tuvi isake na Minova ya ni hafa aho ariko tunabanze twamamaze kugira ngo mbere yuko tugera masisi ku bice bifitwe na 23 aho yageze sibyo ha gana ivuriro Prime Herbal Clinic asigaye tukuzanire tuguhe imiti ikomoka ku mugabane wa Asia mu bihugu nka Malaysia, Ubuhinde, China na Philippines. Iyi miti ivura indwara zitandukanye zirimo umuvuduko w'amaraso, diabete, harimo prostate, harimo baruferedi badashobora gukora bya bindi, harimo n'ibindi byinshi. So iyi miti ni y'umwimerere nta bindi bintu biwubamo uzabibaze Theo yagiyeyo agura umuti yarwaye rekada warabivuze ahangaha si cyagiye se nahise nkira igihe nasubira nuko nakize yes twagiye ya ukeneye umuti
ahamagara kuri 0788 99 05 arumubare akumanza nibagiye umubare 5-7-6 noneho awuri wose ku isi umuntu kugeraho dukoresha DHL Express dukoresha posta noneho tukorera hanga ku muhanda w'amadepo mu mujyi wa Rubavu ahitwa ku madepo kuri ya leta ihari ureba hakurya kubahoza witwa mu muhanda w'amakoro yego wabaye kaburimbo ubona arete iyo arete rero niyo ugira gute niyo ubu niyo reference uhita wagera ukabona ibyapa byanditseho Prime Harbor Clinic utambuza karubino kwa Papa Jafari cyane kabisa gana urubuga wa mitensi.com wasigaye wigurire umuriro w'amashanyarazi wigurire ikarita yo guhamagara ya MTN wigurire abonema ya StarTime wishyure imisoro n'amahoro iyi wa mitensi.com ugura ibyo byose wibereye mu irwotamasimbi ako ukabigurira umuntu uri mu Rwanda ufite visa card na smart card ikindi nanone kugira ngo umenye ibindi bisobanuro wajya no kuri channel kuri shene yacu ya YouTube ukabona nanditse nimero hasi yayo hari link ukinjiramo ugahita umenya byose nuko bikorwa Teo twagiye awe mu 23 na karehe bageze muri site Kivu nubwo bari mu nubwo bari muri metero nkeya ariko barahageze aha mbere yitwa Bitagata kabiri fungura gatatu kamatare ikamatare kwihanika mu Rwangara na Musumba no mu nkengero za Minova urumva noneho tewe turacyakomeza turacyabarangira ku ruhande rwa ruguru ku ruhanga anga mu Bitagata ni ku mugezi ugabanya Masisi na Karehe cyangwa n'uri Kivu na Side Kivu uyu umugezi witwa Cakumbangura Cakumbangura rurimi ruzavugwara cyangwa ni Cakubangwa aha ni muri Saidi Yasid sibyo Rwangara ahitwa mu Bitagata ni ku mugezi ugabanya Masisi na Kare cyangwa n'uri Kivu na Side Kivu itwa Cakubangura bafite utumetero dukiye kuri Side Kivu muri Saidi ya Noro M23 iri aho biti Kabingo ni kamatare imukanya yibaza kuvuga uduce twose ariko yanga tura identifia Side na Noro nuvuga ngo Noro ni mu gice cyangu cyangu ngo hejuru usa nk'ujya za ka ujya za kamatare nanone M23 aho bita Bitagata twari twabivuze Bitonga M23 yarageze isubira inyuma kubera ibizamini by'abanyeshuri noneho M23 yakoze ikindi gitangaza igarura inka z'uwo bita Honorable Sebishimbo uramwibuka zarajyanywe na Nyatura bene wabo Honorable Sebishimbo yabaye depite provincial igihe kinini muramwibuka kuri BBC muri M23 yacu inshuro ya 2012-2013 uramwibuka yajyaga tuka M23 cyane arayitukaga iki Sebishimbo none M23 yageze gutya igarura inka zizajyanywe na Nyatura zigarura rwose barazirongo ariko nta kivuga aya nta kivuga barangije bazigeza aravuga ati Sebishimbo ngize inka zawe nawe yohereza abashumba ati nyaboneka murakoze akose buriya se mukoze hora kutamuraburiza namuraburiza si bise
birahagije ibi ntibihagije twagiye sidikivu sidikivu ubwo ataka nawe icyo usabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi muri biriya bice nta mirwano yabayeyo gusa muri iyi minsi nawe urabyumva abantu bari kumwe n'abasirikari na minisiyo n'iki byose muri weekend dushobora kubona ibindi bindi sibyo yes urakoze muri Sud Kivu abantu barindwi bishwe n'igisirikare cy'u Burundi batandatu barakomereka muri Kalehe hariya hafi ya za Nyabibwe rwose babishe impamvu babishe ngo bashakaga ngo ahantu bazajya baparika amato yabo ngo bashaka guhungisha n'ibikoresho byabo abaturage batinya amarahanga nitwe tubakoresha bazana ibintu by'imirebire barabarasa bapfuye kandi amahanga yacecetse mu minembwe ingabo zo muri brigade ya 12 zagiyewe na Andre ibimenyetso biragaragara ko bagiye kuhava General Andre kuhava yaragiye ari gusa ntakiramenyekana nimba azasimbura mugabo w'imfura imfura rwose nubwo yageze arahinduka rimwe na rimwe ajya ahinduka se burya yigeze guhinduka ariko baramukaruma gusa impungenge abaturage bafite ni uko ngo mayimayi iri kwitegura kuza gusigara muri ibi bice ntitubizi byose ndaza kukubwira uko twabigenje Fizi abasaga 15 bishwe n'ibiza by'imvura idasanzwe amazu arenga 700 arasenyuka muri aba bapfuye 15 barindwi n'umuryango umwe abana batandatu n'umupapa arokotse mama gusa wabo reka tubaye pole yes hanyuma unyemerere tugaruke igomaho gatoya ariko muri Kalehe n'ubundi warukire muri side ngo amabombe yahitanye abantu 10 muri Kalehe aya mabombe y'Abarundi aya mabombe y'Abarundi si byose nimaze kuvuga abapfuye ni barindwi babarobye bashaka gufata amato yabo ni cumi na batandatu barindwi bapfuye ariko hari abakomeretse ese ubundi byagenze ute ni ukuvuga ngo babimye amato babateramo bombe bashaka gufata amato yabo ku ngufu kugira ngo bajye bashyiramo ibikoresho n'abasirikare bahungishe bajyane i Burundi kuko ahantu bahoraga banyura M23 iri hejuru ya Minova batinye bajya guporofitira za Kalehe za Kalehe rero babarashe ariko amahanga yacecetse ntacyo aravuga kugeza ubu kuko byagenze kubera ko atari M23 koreka ndabona uyu muhungu abonetse katumubaze umve uko situasiyo yiriwe tumubaze ku by'isake kuko turebe niba network iza gukunda sibyo yes ndabona ica muri network arankupye ahari ni ubuhoro teo ubuhoro bwa hariya alo bimeze gute twari twavuze turi mu kiganiro twaherutse kare mutubwira ko aho ngaho bitameze neza isake ese bimeze gute ubu ngubu imirwano yarangiye koko mu by'ukuri nko kubivuga imirwano yabaye mu bice bya Sake ariko ubu tuvugana yahagaze watsimbuye undi ninde M23 yabashije kwihagararira cumbura abazarendo babasha kwiruka birukanse bageza muri Sake mo hasi bamaze kubacumbura gusa ubu tuvugana M23 yagejeje mu masaha ya 8 M23 yari irimo gusa abazarendo bari bakomeje babona M23 itabataka
akomeza kwirara bagenda begereye ita ku kivumo ubwo rero siko kuri mu ventura babonye imaze kubabona niko rero kubarasaho gusa bari basa nkaribo bayiteye bo bateye abazarenda ariko mu ventura yira birukanka utumbe n'abagijana ita mu bandira ubwo bivuze ko Isake yafashwe yose bo bageze saa munani emuventu ariyoboye muri saa rwose ubu ni ukuvuga ngo Isake yose ni ya emuventu ruba kugera mu ibambiro bo abazarenda kugeza amagingo tuvugana bafungiye mu bambiro ni ukuvuga ngo umujyi wa Isake ni nde urimo umujyi wa Isake ibyo ni kukubwira ni uko twagejeje saa munani emuventu ari ifite umujyi wa Isake bivuze ko emuventu ruba yabyagezanye imigaruka inyuma ibyo bintu nibyo tukiri kureba ntabwo turabishishoza neza wenda turababwira mu makuru mu gitondo tumenye uko biri buke bumeze kuko emuventu ruba ntabwo turimo kumva wadusubiriramo ako kanaruvuze nari mvuze ngo emuventura ntabwo turamenya neza nimba iri bugume muri Isake kuko ikomeje kutumenyereza ngo hari igihe kigera ukabona isubiye inyuma ariko ntituzi neza nimba iri bugumemo cyangwa se nimba iri busubire inyuma turategereza tuze kubibabwira mu makuru mu gitondo ahandi rubaya mushati bweramana aho bimeze gute ariko bweramana nawe tugeze kumva yuko hashobora kuba havugiye amasasu menshi duhere bweramana havugiye amasasu menshi abayeho kurasana ku mpande zombi ariko ntawashiga undi ntawe ugeze wabivasinga abe yabasha gukuramo undi kuko gusa ko ukuntu twabibonye gusa twari kurasana pasi na bato kuko bari bari kunyuzamo bakarasana isaha igacamo bakarasana 30 minute bakarasana bisa nko ari nk'ibyo gukangurana yereka undi mugenzi we kundi ahari naho mu bice bya mushake ni amahoro abaturage bameze neza rubaya aniyos Sa murakoze Imana ibahe umugisha bica bya rubaya naho ni ibiro bikomeje kuhabera gusa abaturage bakomeje kwishima bari kubigaragariza buri wese uri kugera mu bice bya rubaya ariko ejo wari uri mu nama mu rubaya mu by'ukuri twabonye amashusho y'abantu barimo ku y'abayobozi bari basuye twabonye jenerali bya mungu yasuye abaturage tubona ameze nk'umuntu uri kubwiriza haza abaturage benshi b'abasore bati tugiye mu gisirikari tubona bo binjira mu makamyo ese ariya makamyo mu by'ukuri yarengeye hehe yakomeje aragenda arabajyana cyangwa se baje kuvamo nyuma ayo makamyo yari akomeza abona ku ishuri rya gisirikare cya emuventura n'abasore bahisemo neza n'abakobwa bahitamo kuza gufatanya na emuventura kugira bakomeze guharanira uburenganzira bwa kongo ya twabonye abantu bambaye imyenda twabonye abantu bambaye imyenda imeze nk'iy'igipolisi bamwe bati ni abapolisi abandi bati ni abaroko defense abandi bati ni iki hari abantu ni bantu ki reka tugushimire nanjye ndabashimiye cyane murakoze cyane Theo ubushinguru gusa wenda tugaruke ku Isake nawe na mubambiro na mubambiro gusa aravuga ngo saa munani emuventura bageze mu Isake yirukankana abari babateye baruhukira mu bambiro nuzayaganiye mu bambiro iriya bazarendo na FRDC
ariko harahagera akavuga ati bashobora kuba basubiye inyuma ntabwo bajya ntabwo usake bajya bayirara nubwo avuze ngo turaza kuza gukurikirana ni umuturage biragaragara ko biragaragara ko afite amakuru ariko adashaka kuvuga yego kubera wenda umutekano we naho bari ariko ibigaragara nuko usake bayifashe baranayitambuka bagera mu bubambiro baragaruka basubiraho bari batuye n'ubundi nge nanjye niko mbyumvise Vatikani aba bazalendo niyo bagabye ibitero yego aho bita ku kivu ati byageze saa munani bisa naho M23 imaze kubageza mu bambiro yagarutse ageze aho ngaho ahita yifata oya si ukwifata ni nk'aho aya masaha kuko urabona kijema karafashe ubwo bari kuvamo ngayo nguko twakire jile twatukiye muri side ariko reka ibi byinshi maze kuvuga ibyinshi jile yabivuzeho ariko ntitwareka iyi nkuru iri Kinshasa aho uyu Mboso perezida wa parlema inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite uzi ko bakoze amatora ejo bundi amatora aramutupa ararakara uyu munsi rero inteko ishinga amategeko yashatse kujyamo basanga yatanze amategeko ku bakozi ba parlema ko batagomba kubafungurira kari akavuyo rero muri aka kanya niko byagenze hanyuma rero reka twakire jile kandi tunagana ku musozo reka twakire jile tugana ku musozo w'amakuru yacu mu kanya gato reka twashikire jile mwiriwe mwiriwe monsieur journaliste ya muri mu gace ka Minembwe nagira ngo muduhe amakuru ahavugwa ni murenge muri rusange teritwari ya Fizi Uvira na Mwenga ndetse muze no kutubwira amakuru y'ikarehe hari amakuru twumvise ko abarundi baba barashe abaturage barindwi barapfa abandi benshi barakomereka bifashe bite mu Minembwe nk'uko warubajije muri rusange harasa nk'aho hari hakiri ituze rike ariko hariho akajagari kenshi k'ingabo ubona zigenda ziva mu birindiro zijya hirya no hino bivugwa ko bitegura gusimburwa cyangwa se kujya gutabara bagenzi babo bari muri Nord Kivu amaze iminsi habera imirwano ikaze cyane ku buryo iriya ndagira ngo iyi burigade muzi ko bayita ngo ni muri ya intervention rapide yego basanzwe ngo bazwiho uburwanyi bukabije ntekereza ko aricyo gituma basa n'ababahamagaje ihutihuti kumanuka kujya gutabara bagenzi babo bugarijwe n'intambara epfo hariya yego naho warukomojeho muri kalehe murabizi ko uhereye reka tuvuge muri plene de Ruzizi yose nayo ibabwiye igihe abarundi bambutse uriya mushasha wose wa plene ukazamuka ukagera za Kamanyola aho dejuba winjiye muri za teritwari za Warungu aho hose higanjemo abasirikare b'abarundi nibo bahadiporoyinze ukatambika ukagera za kavumu ukagera za nyabibwe ugakomeza kalehe ukatambika hirya za ivugevuge za numbi nibo bari bahari mbere yuko bahabavana yes abo basirikare rero mu gusubira inyuma hari ukuntu bagiye bashamirana n'abaturage bashakaga bapfuye ibintu by'amato yabo bashaka gufata amato bacishamo ibikoresho kuko bafunguye akayira babasigira akayira kamwe ndavuga abasirikare ba FC hanyuma inzira bari basigaranye ni ya Lac Kivu rero nta mabato bari bafite ahagije bakoresha nibwo zateye imvururu n'abaturage bakoresha amato yabo babaroha mu isasu barabarasa
apamo barindwi yakomereka nabandi benshi. Kwa mahanga tasakuje warumuga amahanga ko tigeza sakuza mu gihe ibya mugunga byo yasakuje. amahanga ntekereza ko iya fita abagomba kuvuganira aravuga iya bishaka. Abaturage ba Kalehe bari bituriye kuvuga ngo bararaswa n'ingabo z'u Burundi ntihagire uvuga, ariko FRDC yarasa ikande deplace bagasakuza bazitirira AFC cyangwa se M23. Tekereza ko bariya n'inzira karengane ni kwa kundi mu Rwanda fone wese cyangwa umututsi wese aho yiciwe nawe ugomba kubivuga, n'ibisanzwe byo ni normal, ahubwo iriya bindi nibyo biba bidasanzwe nibyo bavuga. Ayo mato bashakaga guhungisha ibikoresho byabo babirozi Bukavu cyangwa bashakaga kujya he? Bashaka kubirohereza Bukavu baciye muri Lucky Kivu. Nabo bahunga kubungubu no gukizwa n'amaguru. FARDC yo yabataye kuri tere ndiheruka wazalendo ngira ngo mwarababonye bari ku misururu barimo basezera bavuga ko ntacyo barimo barwanirira. Ubu abarundi nibo bari basigaye, urumva rero nabo bashakaga uburyo bwo kwevakiwe ibikoresho byabo, utwo bari basigaranye na koko ku byinshi barabitaye. Ya reka dukomeze muri teritwari ya Uvira. Uvira bivugwa ko hari inama ikomeye yabaye hagati ya general yobora iriya zone hamwe na niba ari zone cyangwa sinzi uraza kunkosona muri brigade. Yes, hamwe n'umumayimayi ukomeye cyane witwa ubanza ari Itongwe. Bavuze ko bagiye kugaba ibitero ku baturage birwanaho. Ese ibi byaba ari byo? Ibyo ni byo bya gisirikare uko biba bigabanyije hariya, kuko wari ubivuze Bukavu niho hahera rejo militeri wamanuka wagera Uvira, iba sekitere wazamuka zikaba za rejima wagera ruguru bikaba amabatayo n'ibiki bene uko nguko niko bya gisirikare, ariko komanda sekitere niwe uri hariya Uvira bareba nk'amarejima angahe. Uwo niwo wakoresheje inama bisa nkaho abenshi barabyitiranya bakavuga ngo niyo gusimbura abasirikare bari mu Minembwe, ariko nayo ni imyiteguro kuko amakuru dufite nuko bayikoranye n'abarundi, bayikorana n'abakuru b'abazalendo, bayikorana n'abariya ba extremiste bandi, niyo gupanga no guplanifya gushyira mu bikorwa ibyo bari bamaze igihe bapanga. Ngira ngo uribuka ko ejo bundi nakubwiye ko hari abantu bambutse 11,025 bari ahantu hitwa Nyamwoma ni munsi ya Sange, bari baje gutegura nyine inzira z'aho bagenzi babo bazanyura. Ni bariya wumvishe bagiye bambuka hashize iminsi warumvishe ko hambutse 12 amakamyo 12 nako nizo nashakaga kuvuga. Nyuma yayo hambutse ayandarindwi iri joro ryakeye, hambutse 6 ane ya gisirikare n'andi ane abiri arimo ibikoresho, bimwe babigabuyemo kubiri, bimwe zazamutse muri Ngomo, ibindi bikomeza ahantu hari plantasiyo yo kwa Katinzima wahoze ari minisitiri Katinzima yigeze no kuba guverineri wa Sud Kivu. Yego, abo bose ibyo byose ni imipango iyo nama nicyo igamije kujya gutera gushyira mu bikorwa ibyo bari bamaze igihe bapanga. Hari hamaze igihe hakorwa amanama i Bujumbura, i Buvira, ngo rero no kuvuga ko bagiye gushyira mu bikorwa ibyo bigiye muri ayo manama yabo. Hanyuma mu minsi yashize, mu mezi abiri yashize, abarundi bazamutse ari benshi barimo imbonerakure n'izindi ngabo zisanzwe z'u Burundi zizamuka mu Minembwe bitwaza ko bagiye kurwanya Red Tabara n'indi mitwe nka CNLD nka Forebu n'indi mitwe ivugira hariya, ariko nta na rimwe turumva babarasa. Kuki bagerayo bagahindura umuvundo ko bagiye kurasa abaturage birwanaho? Ibyo wari uvuze bazamuka ari byo bitwaje n'ibyo nakubwiye ubushize kuva mu 2021 cya gihe bazamutse baciye mu mayira yo mu mazi baciye ku mato bakajyayo, nta operasiyo ifatika twigeze tuba bakoze
igihe cya bilaterale nanone bazamuka bakica biriya bazaho iyo ntuza iri forebu ukwanza bantoma bazi neza neza aho redi tabara ziri bazi aho iyo mitwe yimbo yitwaje ibirwanisho iri ariko igitangaje nuko amunsi n'umwe turabona baza kubatera ngo babarase babadenoje kuko baza bitwaje ko ari umwanzi wabo baje kurasa ari nayo mpamvu nyamukuru itumye bari hariya ariko ntabwo barabikora gusa bakibasira abanyamurenge ni ukuvuga ko bigaragara neza ko ariyo mishyo bafite kuko niwe bita umwanzi wabo kuko ngo nibo batutsi bakorana na Kigali ntabwo batwita abakongomani batwita abanyarwanda rero bagomba kubanza kutudera sina bakaturangiza hariya ibindi ngira ngo bazasigara babikora bitonze ariko byo zose ni mipango yabo ariko siko byagenda uko bakora kose nta gihe bashobora kutuvana hari harabumvise inkuru ya Minembwe bavuga ko iyi deuxième brigade ni hava kabaraga kino ko kugira ngo ziriya mayimayi za kutumba n'abandi bahahurire aribo bahayobora muri uwo mugambi nyine wo gukomeza kwica abaturage bya bifitanye isano cyane ko na MONUSCO igiye kugenda binavugwa ko abangaba aribo bashobora kuzasigara za mikenke n'ahandi MONUSCO yari iri ariya ku kiziba mu Minembwe ibyo banabutorana bipanze ibyo biravugwa hari ababikoramo amanalize gutyo ariko ndatekereza journaliste uzi neza ingabo ibrigade icyo bivuze ibrigade normalement n'abasirikare 1,200 kuvuga ngo ahantu brigade yari iri ngo irahavuye noneho ngo yakutumba udafite abasirikare 30 ngo niwe uje kuhaba nibaza ko uwo ntashaka kurwana habe n'abana 10 batwirwaneho ntibishoboka bashobora kuhava ku mpamvu zo kuja gutanga ranforo cyangwa se umusaada muri noro kwivu naho icyo kubasigira yakutumba nawe uhaba se nta nica tubwiye ngo twarwanye kenshi tuzi imbaraga nka tugezaho rero uko byifashe muri rusange muri Sud Kivu reka wenda duhere na za Rurambo tugere inganzo bimeze bite bo za Rurambo muri rusange harasa n'ahatuje ndetse tunakomeza gushimira sheferi y'abafuliru ikomeje gukora ibikorwa by'indashyikirwa ejo bundi dimanche ari nka 86 zazamutse ziva muri Plaine de la Ruzizi z'abariya abaturage bari baratashe zigiye gutura ruguru kuko urabizi klima ya hariya yabasaga n'igoye igihe cy'imvura kuzamura inkazi zizaruzuye mayimayi zizifatira mu nzira ariko sheferi irentervena ubuzararenze ziri mu gifuni izindi zirarenze gahororo ibiganiro birarimbanyije hagati y'abaturage ni amahoro nubwo umwanzi agerageza kubitoba ariko ntabwo zashoboka watandika nanone ku ndondo z'ibuvira naho nta kibazo kinini gihari gusa nuko wumvishe ubushize ko ariho uwitwa Nyamusaraba na bafureko basa n'abahungiye tuba dufite inkietude ko bashobora guhamagaza abagenzi babo baza FNLD na ba mayimayi bakaba bogaba ibitero kuko akazi kabona ugusenya ariko naho turizera ko ntacyo bageraho kuko abaturage birwanaho bari maso watambika muco hagati za Bijabo na Minembwe Minembwe nako kavuyo twa tuvuze gato kari k'abasirikare basa n'abajagaraye Mikenke naho nuko manutse bibogobogo na mahoro Minembwe naho akantu ka MONUSCO wari ukomojeho abarimo baritegura kugenda ahantu hose bari bari ngira ngo babonye ko bavuze ko iminsi yabo yarangiye uwagera uvira niyo migambi icurwa itari myiza ariko turizera ko zose bizagenda neza nubwo bagerageza kugambirira bibi ariko hamwe n'Imana izaturengera nk'uko usanzwe bikora mwari mukomeje bibogobogo hari amakuru twatwumvise ko mayimayi zari zazamutse ziri hafi nyinshi cyane ariko ngo bwagiye guca mu gitondo banza ari ikejo zaburiwe irengero izi mayimayi zari zije gukora iki mu bihugu mayimayi nkuko nakubwiye ubushize ariho mayimayi ubungubu zitumva impamvu yo gutera umunyamurenge ariho nka mayimayi zo kwa Kibukila Mutetezi FBB
cha oya niyo FPDC niyo ya kibukira mutetezi abo ngabo ntabwo bagishaka ibintu bizamba abo rero ntabwo bavuga rumwe na mayimayi ya yakutumba ndetse n'undi witwa leader abo ba ya leader na yakutumba bavuga ko bagomba gutera abanyamurenge bakabanyaga amatungo yabo bakabirukanaho kibukira mutetezi trezor ndabwa byumva ni nayo mpamvu yo bagerageje kugaragara ibintu nk'ibyo zo kugira nabi arabitanga bivugwa ko ari we wabitanze akababwira ko baramutse barenze aho ari bubarasa hanyuma hari amakuru twumvise ko bamwe mu banyabukavu bahisemo kwicisha bene wabo urugero ni major ariko bambwiye ko yabaye lieutenant colonel Sebagabo yaba yarataye muri yombi oya ni ikinyoma ubuse uriya ni yafungwa nande ko wari gukorera regime ni ibintu bagerageza gukora wenyine bivugwa ko ari track yanditse wenyine kugira ngo abaza kuyigiraho komantere ahereho abafunga ariko nawe wamukoraho n'umukozi wa leta uzwi ni nabyo bimutunze n'abariya bafungwa i Bukavu bose ni ubatanga nta muntu wamukoraho uriya ubukoze mu jisho rya leta Muniga ntama ngo ashobora kuzaza gukora mu gitaramo mu Burundi ayo makuru murayafite bitaramo za Muniga ntama ntekereza ko iterane na niba ari ibitaramo niba ari ibiterane kuko na igiterane ni igiteranya abantu simbizi nakomeze abikore ariko si nyuma ya Norvege sinzi ko ari kindi yakora kuko Norvege twabonye ikintu twabonye cyamwitabiriye ni microphone yari imbere ye gusa ntabwo baramwamaganye nta n'uwamwitabiriye ngira ngo yababajwe n'itike yatwite ye kugeza hariya sinibaza ko i Burundi hari uzomwitabira kuko ntacyo avuga umuntu yitabira umuntu uzanye message yubaka abantu ya reka dusoze nakubaza ntese mu by'ukuri ibi byose imigambi yose irimo gupangwa igamije gusenya akarere k'imurenge kose by'umwihariko twirwaneho murabona nk'amwe abaturage mwirwanaho mufite capacity yo kubitanga ya imigambi ntago itacuzwe uhereye mu 2017 kugeza uno munsi iracurwa kandi icyo gihe mvuze cya kera nicyo gihe cyagaragaraga nk'aho kidukomereye kuruta iki ubu ngubu nta bwoba nabukiye biduteye nubwo biba biremereye bitoroshe ariko tuzabinesha tubitsinde nk'uko twagiye tubikora n'ubushize turamushimiye cyane Jire Imana igumugisha murakoze journaliste Jire arakoze tumushimire tumubwire tuti ni umugabo w'umuhanga mugabo w'imfura rwose tugezaho amakuru kandi utinyuka kuvuga aho rukomeye ariko uzi ibisasu duhura nabyo hano hanze by'amagambo cyane pe ariko nta yandi mahitamo ntayo isi nutavuga ngo uvugire utagira kivugira uzavugira ubusa n'ubundi ntiyahandi birumvikana ya ndagushimiye mayi reka tushimire abakunzi bacu baduteze amatwi nshimira Magarambe Theodore twafatanyije gutegura aya makuru nshimira nanone uri ku buhanga bw'ibyuma Alfredi wadufashije gutunganya amashusho n'amajwi namwe reka tubashimire inshuti bakunzi bacu bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose amahoro y'Imana akomeze kubana namwe kandi muhahe muronke